Mwiriwe, nitwa Mukantwari Marie Crescence, ninjye Imana yemeye ko tuganira ijambo ryayo muri uyu mugoroba. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Byahishuwe ibice bibiri, turahera ku murongo wa mbere turagera 7. Reka dusenge. Uri Imana yacu bwite, uri Imana y'amahoro, ubwugamo bw'umugaru, giti cy'inganzamarumbu isamba itarumba, Imana yihagije, izina ryawe ryera nirishimwe. Mugoroba turagushimye ko wabanye natwe, waturinze buri wese mu ruhande yararimo, wabanye nawe utwemereye gushyika mu ngando zacu turi amahoro no habwa icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ryawe rero, ngaho ngwino ubane natwe, Mwuka wera musobanuzi azadusobanurire kugira ngo nyakubahwa Imana twumve ijambo ryawe kandi twumvire icyo ridusaba. Ngaho ganza utegeke none niteka mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome Ibyahishuwe 2 murongo wa mbere turagera 7. Umutwe uvuga ngo urwandiko rwandikiwe Abefeso. Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti, ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. 3, uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. 4, ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. 5, nuko ibuka aho wavuye ukagwa wihana, ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. 6, ariko rero mfite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'abanyekolayiti iyo nanjye nanga. 7, ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Iri ni iyerekwa, ni ubutumwa Yohana yaherewe ku kirwa cy'i Patimose ubwo intumwa zari mu karengane. Simaze kuba ziri mu karengane, Yohana wajya kumufungira ku kirwa cy'i Patimo. Agezeho akomeza gukora umurimo w'Imana. Haleluya. Ntabwo yagezeho ngo yicare. Yohana yageze ku kirwa cy'i Patimose akomeza gukora umurimo w'Imana, ibyo yeretswe ku kirwa cy'i Patimose akandika. Aha rero niho yaherewe ubutumwa bwo kwandikira amatorero 7 yo muri Aziya. Itorero rya mbere ryari ry'Abefeso, ari ryo yahereweho, ari ryo yahawe bwa mbere. Itorero rya mbere ryari ryo muri Efeso, arihabwaho ubutumwa muri aya matorero 7. Niko kuvuga ngo wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso. Haleluya. Ngo ufite inyenyeri 7 mu kuboko kwe kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza bingahe inshuti yanjye, hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Waravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, nzi n'umuhati wawe no kwihangana kwawe. Haleluya. Ngo kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Ngewe reka nkubwire muri uyu mugoroba, reka tuganire ijambo ry'Imana. Nkubwiye ngo wandikire marayika w'itorero rya Batista, nzi imirimo yawe. Haleluya. Wande umenye ngo uyu munsi Imana data wa twese izi imirimo yawe. Wa mupapa w'Imana izi imirimo yawe, wa mubyeyi w'Imana izi imirimo yawe, wa musore wa mukobwa w'Imana izi imirimo yawe, kandi izi n'umuhati wawe, yewe izi no kwihangana kwawe. Wa muririmbyi w'Imana izi imirimo yawe. Wandikire marayika w'itore ryo muri Efeso ngo nzi imirimo yawe. Reka nkubwire ngo Imana izi imirimo yacu, ari imirimo dukorera ahagaragara data wa twese arayizi, ari imirimo ikorerwa mu rwihisho nayo arayizi, bivuga ngo imirimo ikorerwa mu rwiherero nayo arayizi, kuko ni Imana izi imirimo yacu. Haleluya. Nzi imirimo yawe n'umuhati wawe, izi n'umuhati wawe, kuko Imana izi imirimo yacu ni Imana ireba, ni Imana yumva.
haleluya, ni Imana ikora, ni Imana itabara, ni Imana irengera, ni Imana yihagije. Arabwira ngo noneho bwirira itorero ryo muri Efeso rikomeze ryihangane, rikomeze rikore, haleluya, kuko nzi imirimo yabo. Reka nanjye ngubwire muri uyu mugoroba ngo Imana izi imirimo yawe. Nubwo ukorera Imana uvuga ngo urimo uravunika, ugakorera Imana wumva kurusha, ariko reka nkubwire Imana irabizi, haleluya, kandi izi n'umuhati wawe. Imana izi ishaka ryawe mu murimo w'Imana. Yewe nshuti yanjye, we kurambirwa ngo ahari utekereze ngo Imana ntabwo ibizi. Data wa twese arabizi. Imana izi imirimo yacu, haleluya, izi no kwihangana kwawe. Imana izi n'umuhati wawe, haleluya. Imana izi neza yuko ujya ubera n'umurimo wayo maso. Amina. Ngo kandi nzi kutabasha no kwihanganira abanyengeso mbi, nuko wagenzura bita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Reka nkubwire ngo ukuri muririra umurimo w'Imana, ukuri migira ishaka ryo mu mutima, ubwira Data wa twese ngo ayiwe Mwami Imana, hari abantu biyita intumwa kandi atarizo. Nabyo Data wa twese arabizi. Umuhati ugira ku murimo w'Imana, gukora kwawe Imana igipima ikareba n'imitekerereze yawe. Reka nkubwire nshuti yanjye ngo Imana ibyo byose igize ute? Irabizi. Kaza yataravuga ngo nzi kwihangana, haleluya, uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwagira ute? Ntiwacogora, haleluya. Uzi kwihangana, komeza wihangane, haleluya, komeza ukomere. Imana ibwira Pawulo ngo bwira Abefeso ngo nzi kwihangana kwa, ngo kandi barenganirijwe izina ryanjye ntibacogora. Reka nawe ngubwire muri uyu mugoroba ngo komeza wihangane ugeze imperuka, komeza ukomere, komeza ushikame. Gusa icyo usabwa ni ugukora imirimo myiza, haleluya, ishimwa n'Imana, kubera ko ibyo nabyo Data wa twese arabizi. Ngo warenganirijwe izina ryanjye ariko ntiwacogora. Ese nshuti yanjye, mwene Data, ubundi ni kangahe urenganirizwa umurimo w'Imana? Ariko niba urenganirizwa nabyo Data wa twese arabizi. Niba utukirwa umurimo w'Imana, reka nkubwire ngo we icyo usabwa ni ugukora ibyiza gusa imbere y'Imana, ukagaragara ukiranuka, kubera ko nabyo Imana igize ute? Irabizi. Ageze ku murongo wa 4 avuga amagambo akomeye, ngo ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Ngaho mbwira nshuti yanjye, uzi kwihangana? Yewe ntacyo mu kwihangana urashoboye, uzi no guceceka cyane, kandi ku murimo w'Imana uzi gukora cyane. Ariko Imana ibwira Yohana ngo mbwirira itorero ryo muri Efeso ngo mfite icyo mbagaya, nuko baretse urukundo rwabo rwa ryari rwa mbere. Ese nshuti yanjye, ongera usuzume ugihamagarwa. Reka njyewe nawe twambuke ikiraro tuve muri Efeso tuze muri twe uyu munsi wa none. Ugihamagarwa ubwira wagiraga ku murimo w'Imana niwe ukigira. Urukundo wakundaga abanyamasengesho, urukundo wakundaga bizera, urukundo wakundaga bene so, urukundo wakundaga umurimo w'Imana, haleluya. Reka wongere wibaze mu mutima wawe, usubize umutima impembero, wibaze mu guhamagarwa nibwo kigira. Nusanga utakirugira, nusanga uyu murongo wa 4 urimo gutunga urutoki ukubwira ko urukundo rwawe rwa mbere rwakonje, wongere ugaruke, haleluya, kubera ko ku murongo wa 5 hari ubujyanama bwiza ku muntu wamaze kureka urukundo akarutakaza, ku muntu wamaze gutakaza ishaka ku murimo w'Imana, ku muntu wamaze gutakaza umuhati ku murimo w'Imana, ku muntu wamaze kumva ko imirimo ye no kwihangana byamaze gukamuka. Umurongo wa 5 hari ubujyanama, haleluya. Yewe nshuti yanjye, ku murongo wa 5 wongera uhasome neza uharebe, hari ubujyanama, kuko ku murongo wa 5 haratubwira ngo noneho nuko ibuka aho wavuye ukagwa, haleluya. Hari igipimo cyo mu mwuka wowe ubwawe n'umutima wawe. Jambo ryaratubwiye ngo mbese umutima wanjye urahamanya n'umwuka w'Imana ko ndi umwana w'Imana koko, haleluya, kuko umutima wawe ni igipimo.
Mutima wawe ni igipimo kigupima, ukibaza ugahita umenya aho ugeze, ukamenya ngo ese ngihamagarwa nagiraga umuhati mu murimo, ndacyawugira. Ngihamagarwa nakoraga imirimo myiza, ndacyayikora. Ngihamagarwa nagiraga umwete wo kubera itorero maso, ndacyawugira. Ngihamagarwa nagiraga umwete wo guhugura, ndacyawugira. Ngihamagarwa nagiraga umwete w'ubujyanama, ndacyawugira. Ngihamagarwa narihanganaga, ese ndacyihangana. Ngihamagarwa nagiraga urukundo, ndacyarugira. Nasuraga bene data. Ibyo byose umurongo wa 5 hariho igipimo kigupima nanjye kikampima, n'umunzani. Ariko hari ubujyanama ngo nuko rero ibuka aho wavuye ukagira uta nshuti yanjye, ngo nuko ibuka aho wavuye ukagwa wihana ukora imirimo nk'iya mbere, kuko ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza huri nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ayiwe nshuti yanjye, hariho ubujyanama ariko hariho n'igihano. Hari ubujyanama bwo kwipima, hariho igipimo kidupima tukamenya, tukabaza imitima yacu ngo ese duhagaze dute muri iyi minsi, bimeze gute, ndacihangana. Yego, ukinjira ukisuzuma, ushingiye ukimara guhura na Yesu. Haleluya. Umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, hari uko yakubwiye, hari uko yakwemereye kugenda. Wongere urebe, wongere wibaze ngo mbese ndacyagenda nguko Kristo abishaka, ndacyagendana n'Imana. Nusanga atari kukigenda, wibuka aho wavuye ukagwa, nurangiza uhindukire wihana. Ngo kuko nitutihana cyangwa se nutihana, wazaza ikuri igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko ubujyanama bwiza ni ukwihana. Haleluya. Tukongera tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwacu, akongera akatuyobora. 6 ngo ariko rero mfite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'abanyekolayiti iyo nanga nanjye. Amen. Imirimo y'abanyekolayiti, kwa banyekolayiti, hari abanyekolayiti binjiye muri twe rwihishwa, ariko ikizima nuko twanga imirimo yabo. Igihari nukubahugura no kubereka inzira nziza bakwiriye kugenderamo. Nyine hari imirimo ya kamere, hari imirimo tutemerewe kugendana nayo, dukwiriye kwanga ikizima. Nyamara tugihamagarwa, wibuke nshuti yanjye, ugihamagarwa cyakira Yesu nk'umwami n'umukiza, hari imirimo y'abanyekolayiti utemeraga, hari ingeso utemeraga kugenderamo, hari imyitwarire wari ufite y'abizera. Wibuke ese bimeze bite, kuko Mwuka Wera arimo aravuga ngo hari icyo ngushimira, kuko hari imirimo y'abanyekolayiti wanga iyo nanjye ngize ute nanga. Haleluya. Icyampa muri uyu mugoroba data twese akaganza kuri twe, twibuka aho twavuye tukagwa, twarangiza tugahindukira, twongera tukabana n'Imana yacu neza. Kandi bavuga ngo ufite ugutwi nimva iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Haleluya. Ufite ugutwi ni nawe wumva. Jambo ry'Imana riravuze ngo ufite ugutwi niyumve. Ese wowe bimeze gute mwene data nshuti y'umusaraba? Wongera wisuzume ugihamagarwa, umenye uko bimeze, wongera ubane n'Imana. Kadusenge. Uri mwiza, urera, urakiranuka Jehova Jire. Turagushimiye kuko twemereye kuduhugura muri uyu mugoroba. Ngaho ngwino ubane natwe, umucyo wawe wongera uganze, kandi abari wowe uturobanura kugira ngo buri wese yibuka aho yavuye akagwa. Ineza yawe yongera iganze kuri twe, kandi uduhe guhindukira no kwihana, kugira ngo tuzabashe kurya kuri iki giti cy'imbuto z'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Ngaho bana natwe twese, kandi umucyo wawe ukomeze turasire mu izina rya Yesu. Amen.